Abarusiya. Nyuma y'akaririmbo ka Gradine Toto ati "Mayday, Mayday Russian", twirira shonga ibisanzwe bahise War Machine 2026, filime yaciye ibintu ahantu hose. Nimba mwaranayirebye, muve ku mbeba. Ati Rachel mukunzi, Ezali koluka yo. Ndi kuguhiga ahantu hose. Posilisa kimia motema ata mbala moko. Ko ari we wafashe umutima wanjye gutuza bwa rimwe. Bolingo esili kokoma libulu. Urukundo rwambereye nk'umwobo wijimye ucecetse nicayemo. Na bomoi. Yego, nibyo, ubaye waho uri. Motema na ngai. Ariko njye umutima wamvuyemo. Chérie, naleli. Ati rukundo rwanjye, Réponds-moi malembe. Byibura nsubiza, ndi kurira. Message comme c'est bleu. La message comme c'est bleu. Sans réponse. Sans réponse. Ndakwandikira message zigatikinga kuri WhatsApp uburu, ariko ntunsubize. Okoleka. Abantu barambwira ngo ihangane, ukomere, uzabicamo. Esika motema. Ariko impamvu babivuga, Kokweya. ntabwo bazi ukuntu umutima wanjye waguye hasi. Tambola na ville ya basu. Ati meze nk'ugenda mu mujyi ukunyibutsa. Nyonso ezali yo. Byose aba ari wowe. Ezali. Ariko ntugihari. Baru nyonso ezali koloba. Imihanda yose ibihamagara izina ryawe. Mais téléphone ezoganga sila. Na telefone ntukiyitaba, iba iri muri silent mode. Oh. Nazali kolala. Ati sinyisinzira neza. Nazali kopema. No guhumeka mpumeka insigane kubera wowe. Ezali kosala makelele. Ati bimeze nk'urusaku rundi mu mutwe. Kelele na motema. Ndetse no mu mutima. Ali koluka posa ya. Bamiga amahoro ahantu hose. Kimia eboye. Ariko amahoro yanze kunzamo. Nyonso Rachel. Ati buri gihe aba ari wowe Rachel ibigoyo. Ati ndatabaza, ndatabaza Rachel, ahura ibyumve mama. Ati ubuzima bwarancanze. Cyo akoma sila. Kuva waceceka ukanjyana umujunja, urukundo rwanjye Rachel. Maki motema eboye. Kuva wagenda n'umutima wanjye ntugikora neza. Ubugingo bwanjye waba wiga umuntu nkawe aho ariho hose. Pesa ngai ata signe mo. Basimo ikimenyetso ibigoyo. Ati ndatabaza, ndatabaza ibigoyo. Akovivre vie na ngai. Nsigaye mbayeho nihishe. Ko baquestion ekomi. Kubera gukwepa ibibazo by'abantu. Bino mibale bokabwa. Baba bambaza batese mwembi babiri mwaratandukanye, nkicecekera. Eloko mosusu ezoboma. Kubera ko muri jyewe indani hari ikindi kiba kinyica, nsigendera n'amarira ntagwe. Miso eboyi lisusu kolela. N'amaso yanjye ubwayo ntagisesamo amarira. Tili na kati. Urukundo rusa nk'ururi kunshiramo. Ero ebukani malembe. Meze nka cya kirahure kimeneka gake gake. Osika na nga. Urukundo rwangiza ku kindi kintu. Rachel. La chérie. Isi distance. Ni wowe uri gutuma tutaba kumwe. Na foule mais nazali se moko. Ndi mu bantu benshi ariko meze nk'uri njyenyine. Faso na yo ezali. Kubera ko kuba udahari ubwabyo ntago bimfasha. Nazali kolala te. Ati singisinzira. Nazali kopema te. Singihumeka. Ata na midi, ata na butu, motema. Byaba nimugora, byaba nijoro, umutima uba ukumbaza. Soki ozali koyokanga. Byibura aho uri, nimba uri kunyumva, Yoka ndenge naza. umva ukuntu umeze Rachel. Siga muhamagara Rachel ntakimwitaba, yamufatanye n'umukobwa baryamye. Rachel. Mundisi distance. Ni wewe washyize umwanya hagati yanjye nawe. Nazali na foule mais nazali se Mba ndi mu bantu benshi ariko nkaba meze nk'uri njyenyine. moko. Absence na yo ezali. Kubera yuko kuba udahari nta kintu na kimwe bimfasha Rachel. Nazali kolala. Ati singisinzira. Nazali kopema te. Singihumeka. Ata na midi, ata na Byaba ku mugoroba, byaba mu gicuku, ezobenga yo. umutima uba ukunyibutsa. Soki ozali koyoka. Byibura aho uri, nimba uri kunyumva, Yoka ndenge naza. Reka ndakwinginze untabare Rachel. Okay ya, ndatabaza, ndatabaza Rachel. Rachel yagifatanye n'undi mukobwa none kiraho kirasabye. Ati ubuzima bwarancanze. Cyo akoma sila. Kuva watangira kuncecekana Rachel, urukundo rwanjye Rachel, Molimo na nga ezali ko. Bisa nkaho roho yanjye iri kuva mu mubiri. Koluka yo, koluka yo. Igiye kugushaka, urukundo rwanjye. Ata signe moko. Basi mpa agasinye kanyumamo ikimenyetso kimwe. Ndelela. Ndarira. Ndelela na motema. Ndarira no mu mutima. Apela pasi ezobima na motema. Ati mba. Nacanzwe, ndi kuguhamagara. Echo yoka ngai. Rasheli, ndi kurira basi nyuma. Ma ezali kilo. Umutima urandemereye Rasheli, agahinda kari kurya. Oh. Echo. Rachel cyangwa se Rasheli. Mawa mingi. Ati mbega uburibwe bundimo. Partout nakei. Aho ngiye hose. Bazotuna ngai. Baba bari kukumbaza. Oza encore na ye? Bambaza nimba batese musore muracyakundana. Bosolo esalemaka mpasi koloba. Nabura icyo basubiza kuko kuvuga ukuri birandya. Ezali wa. Urukundo wampaga. Ngawa. Ndi hano, ndi kugushaka. Nikoluka sans kotika. Ntava ku bintu, nguhiga hose. Nzela nyonso ekangami. Ikibazo ni imihanda imeze nk'aho ifunze. Eto nyonso okozala na motema. Gusa igihe cyose mba ngufite mu mutima, Rasheli. Ata soki mokili eboyi. Kabone n'aho isi yose yanyanga. Kote nyonso bakolinga yo te ndenge. Ubizi ko ntawe uzagukunda nk'uko nagukundaga, Rasheli. Ngai. Kubera ko urukundo rwanjye rwari rwihariye. Ikosenga te. Mayday, mayday, mayday. Ati ndimo ndasaba ubufasha, ndatabaza, agahinda karanyishe. Mama. Mama. Motema ekomi lourd. Umutima urandemereye. Echo akomi silence. Kuva watangira kuncecekana, Rasheli. Rasheli yagifashe kiri kumwe n'undi mukobwa, aragenda aricecekera, agiha umwanya, none umutima uri kuceceka. Azokoluka yo boni. Ati ndi kugushaka ahantu hose. Mayday, mayday, basi byiyumvemo. Ah, mama. Mama, ubuzima bwarancatse. Echo akoma silence. Kuva wancecekana, Rasheli, Rasheli, rukundo. Mararararara. Oh. Arararara. Rasheli ariko. Mayday. Au nom de l'amour, Ndi mu izina ry'urukundo. tikalawa. Basi nzaguma hano. Bolingo na ngai ezali kokufa. Urukundo ngukunda ntiruzigera rumvamo ngo rupfe, Rasheli. Soki ozongi, Byibura nugaruka, okutanga kaka. Uzansanga aho wansize, uzansanga hano. Kumbe Rasheli yiboneye undi mu boyfriend. Yageze hano, utavanga ibintu, utavanga ibintu, Granide Toto rwose hafi nuko. Gutinda uzi kuzakumburwa ugasanga aribagiranye.